Gashimisha Umugisha Emmanuel na Felix mu Gisenyi, umuhinzi wabigize umwuga muri Green House, Papa Arudo. Mfite kugenda nudahinduka, mfite kugenda, mfite kugenda nudahinduka. Urambabaza cyane, nkahangayika mu mutima wanjye, ndi kubabara. Mfite kugenda, reka ngende nawe nkureke ugende, sinshoboye, narihanganye, ntushaka guhinduka, ndabona byarakunaniye. Mfite kugenda nawe nkureke ugende, urambabaza cyane, nkahangayika mu mutima wanjye, ndi kubabara. Mfite kugenda, reka ngende nawe nkureke ugende, sinshoboye, narihanganye cyane, ntushaka guhinduka, ndabona byarakunaniye. Reka ngende nawe nkureke ugende. Impeta y'ubukwe ndayambaye ku rutoki, naragukunze mukundwa, mbabarira, uzabona undi, ntugire ikibazo. Abana twari ababyeyi turabafite, twarapanze kuzabana iteka ryose. Kubera iki? Kubera iki untesha umutwe? Twarapanze kuzabana turi babiri, ibibazo byaza tukabikemurana. Reka bino byo kuba nk'ukunda utankunda bireke, urambabaza cyane, nkahangayika mu mutima wanjye, ndi kubabara. Mfite kugenda nawe nkakureka ukagenda, narihanganye cyane, ntushaka guhinduka, ndabona byarakunaniye. Mfite kugenda nawe nkureke ugende, urambabaza cyane, nkahangayika mu mutima wanjye, ndi kubabara. Mfite kugenda nawe nkureke ugende, narihanganye cyane, ntushaka guhinduka, ndabona byarakunaniye. Mfite kugenda, reka nkureke nawe nkureke ugende. Aya ni amahirwe ngugukunda cyane, yirwa umushukanyi ari kurya ye, ntabwo ari kurya y'abandi. Mpereza ibyanjye nguhereze ibyawe, niba utankunda birakureba. Dufite ibibazo byinshi byo gukemura, ngwino tugende tubikemure. Nkunda nanjye nkukunde, twibagirwe ahahise, ureke bino byo kuba nkukunda utankunda. Urambabaza cyane, nkahangayika mu mutima wanjye, ndi kubabara. Mfite kugenda, reka ngende nawe nkureke ugende, sinshoboye, narihanganye cyane, ntushaka guhinduka, ndabona byarakunaniye. Mfite kugenda, reka nkureke ugende, narihanganye cyane, ndi guhangayika mu mutima wanjye. Reka ngende nawe nkureke ugende, narihanganye cyane, ntushaka guhinduka, ndabona byarakunaniye. Mfite kugenda nawe nkureke ugende. Kagashimisha Felix mu Gisenyi, umuhinzi wo muri Green House, nahawe Umugisha Emmanuel, umufana ukomeye. Tuza tube hamwe, njyewe nawe tubane iteka ryose, n'isezerano ryacu, njyewe nawe n'abana bacu, turangize ibibazo byose dufite mu rugo tubikemure kano kanya. Buri mugore ari umugabo, unkunde nkukunde. Iyi ni indi ndirimbo muri nyinshi naririmbye, aka kagiye gutinda, ntugire ikibazo. Buri gihe nzana ibiryoshye mu gikapu. Uyu ni Badman na Chameleone. Urambabaza cyane, nkahangayika mu mutima wanjye, ndi kubabara. Mfite kugenda nawe nkureke ugende, narihanganye cyane, ntushaka guhinduka, ndabona byarakunaniye. Mfite kugenda, reka nkureke nawe ugende, urambabaza cyane, nkahangayika mu mutima wanjye, ndi kubabara. Mfite kugenda nawe nkureke ugende, narihanganye cyane, ndabona byarakunaniye guhinduka. Kagushimishe Felix mu Gisenyi, umuhinzi wo muri Green House, Habumugisha Emmanuel.